ikiguzi cy'umunezero season ya 4 episode ya 20. mu gice giheruka Mama Rosine yari yamenye bidasubirwaho ku mukobwa atwite ndetse biramubabaza cyane. Hagati aho Jacques yirukanywe atari inyuma kubera gukekwaho ko ari wateye inda Rosine. Reka twumve amaherezo. Ubwo Mama Rosine yari amaze kwirukana Jacques, David yasohotse mu cyumba aza aho umugore we yarari, agahinda kamwishe. Mama Rosine yahise yicara ashyira ibiganza ku mutwe, inkokora nazo azishyira ku mavi ku buryo byagaragaraga buri wese ko agahinda kamushenguye. David yamwicaye iruhande amufata ku rutugu nuko atangira kumuhumuriza, ariko nta kintu bavugana. Yese amwiyegamiza nuko Mama Rosine atangira kurira, ari nakuvuga amagambo yuzuye agahinda agira ati: ariko mana kuki bari njye bibaho gusa? Niba naravukiye kuba Nyiramiriho nanjye ntabwo mbizi. Ntabwo njya ngira igihe gihagije cyo kwishima, ahubwo bisa nkaho iyo natuje Satani aba anyishima hejuru ku ruhande ari kunegurira irindi curaburindi. David yakomeje kumufata akanamukomeza, ndetse Rosine yari aho hafi byose abiteze amatwi yumva n'agahinda nyina aba afite. Rosine yatangazwaga n'ukuntu David aba atuje kandi ari we nyirabayazana, ahubwo agerageza kwifata nk'umuntu udafite aho ahuriye nabyo. Umujinya Rosine waramwishe yumva abuze icyo akorera David kuko yumvaga kuzamuvuga gusa bidahagije. Mama Rosine we yari yatangiye kubwira David mu marira menshi ati: rwose ntabwo niyumvisha ukuntu Rosine yaterwa inda n'uriya mwana. Wenda bariganaga bahorana kenshi kandi igihe cyose, ariko sinzi impamvu ndi kwiyumvamo ko Jack arengana. Oya sheri, ibyo ntabwo ari tubihamya rwose. Hari ingero nyinshi zerekana ko uriya musore ari ubiri inyuma. Ngaho reba ukuntu yikururaga kuri Rosine. Inshuro zose yazaga kumureba, n'igihe cyose babaga bari kumwe ku ishuri. Ngaho mbwira undi muntu wisanzuraga kuri Rosine ku buryo bakora amahano nk'ariya. Ariko David, njyewe nitegereje mu maso y'uriya mwana mbona ni umunyakuri. Nubwo namushushubikanyije nkamwirukana, ariko byasaga nkaho muniganye ijambo. Mu by'ukuri ndumva ntazabasha kwiyakira ku byo Rosine ankoreye. Mu gusaza kwanjye umwana nta byishimo ampaye n'ukuntu twaruhanye. Rosine aho yari ari yumvise Jack bakomeje kumushyiraho icyaha, nuko ahita aza avugira hejuru ati: Jack ararengana rwose, ibyambayeho nta hantu ahuriye nabyo. Mama yahise yemerwa nuko abwira Rosine asa n'umwinginga ati: Rosine mwana wanjye, egera hino tuganire. Ahari kubera kukuka inabi nta kintu ushaka kumbwira nk'umubyeyi wawe. Rosine yahise aza aricara, nuko nyina yitegereza umwana we n'impuhwe nyinshi, arangije amubaza uwaba waramuteye inda niba atari Jack. Rosine yabuze ikintu asubiza kuko yibazaga niba yatanga David ako kanya bikamuyobera. Yarebaga noneho ukuntu atanze David yaba amuteranyije n'umubyeyi we, kandi mama we akanabona ko umwana we basangiye umugabo, akumva byaba bisa nko gukoza agati mu ntozi. Mama yarongeye aramubwira ati: Rosine mwana wanjye, mbabarira umbwire uwaguteye inda kugira ngo akurikiranwe kuko abaye ari mukuru waba warahohotewe. Ese impamvu utambwira nuko inshuti yawe nayirukanye? Ngaho mbabarira. David yarebye Rosine urujisho, nuko Rosine arahera avuga uwo muhemu wamwambuye ibyishimo bye. Rosine yahise asubiza nyina ati: mama, mbabarire, gusa ntawe nahera nkubwira uwo muntu. Nyina yahise ahagurukana umujinya, nuko ajya mu cyumba cye, gusa Rosine asigarana na David muri salo. David yitegerezaga ku maso ha Rosine, akabona amaherezo uwo mwana w'umukobwa araza kumutanga, noneho akajya mu byago. David yumvaga ahangayikishijwe n'icyo kintu ku buryo ataranagitekereza ku kazi ke ka buri munsi. Yahise abwira Rosine amukanga cyane ati: mba nkubwire rero Rosine, ubu ntabwo nyisinzira kubera wowe. Usigaye uri inzitizi ituma nasinzira cyangwa ngo ngire ikindi kintu nkora ngo numve kigenda. Urambangamiye cyane pe, kandi ntabwo nzakomeza kubangamirwa iteka. Ugomba gufunga umunwa wawe rero niba wumva ugikunze kubaho ndetse no kurera urwo rwana rwawe wanze kutukuramo. Uri kunyumva? Wibuke ko waguhemukiye
ari nawe waguhura. Nizere ko ntize amatwi yawe abiri. Nzuva ko inkuru yanjye nawe yageze hanze, cyangwa mama wawe akagira icyo amenya cyabaye hagati yanjye nawe. Uzahite wicukurira imva pe. Rosine yatunguwe kandi aterwa ubwoba n'amagambo David yari amaze kumubwira, ariko ahita yihagararaho aseka cyane. Arangije abwira David ati, erega David, nibyo wankoreye birenze kunyambura ubuzima, kuko nanjye aho nicaye hose nsigaye numva ko nta kintu bimariye, ku buryo hari n'ubwo numva ko ngize amahirwe hakaza nk'ikintu kimbitana nahita nsezera kubaho. Urumva rero nta kintu cyanezeza nko kuba wazajya mu rukiko ugashinjwa gufata umwangavu ku ngufu ukanamutera inda, warangiza ukagera akaho no kumwica. David, ubanza wowe utafungwa gusa ahubwo wanyongwa n'ubwo icyo gihano cyavuyeho. Erega nta kintu gifite cyo kuntera ubwoba, nta shuri unyishyurira dore ko ryananiye, ntabwo umpahira, kandi nubwo mba mu nzu yawe nabyo binyima amahoro ku buryo numva ko hano nta kintu bimariye. David yahise yumva arushijeho kugira ubwoba, yumva Rosine yamaramaje. Yabuze uko abigenza, abura ikindi kintu abwira Rosine, nuko amufasha ukuboko amujyana ku irembo. Bageze hanze yahise abwira Rosine apfukamye ati, ndakwinginze ibi bintu ntubishyire ku rwego ruhanitse. ubwo ushaka kuvuga iki? Ndebere mpuhoterwe noneho sindenganurwe? Nicyo ushaka David? David yatangiye gusaba Rosine mwinginga ngo amugirire imbabazi, wenda akomeza muhishire. Gusa Rosine nawe amubira ibamba, amubwira ko niba atarigeze amugirira impuhwe ngo ntamusambanye, kandi akaba yararuhutse abigezeho, ari nako nawe azaruhuka amuzaniye ingaruka zimukwiriye. Rosine yahise amuva iruhande asubira mu nzu, gusa David amugenda inyuma akomeza kumwinginga no guca bugufi imbere ye cyane. Mama Rosine afunguye urugi, nuko David abyumvise ahita ava iruhande rwa Rosine yigira nkaho nta cyabaye. Mama Rosine ntabwo yumvaga akifuza kureba umwana we mu maso, kuko yumvaga akwiye kuruhuka amenya umuhemu wamwangirije umwana. Yese atari agatima kuri mama we utarahwemaga kumugira inama zubaka, ahita yanzura kujya kumureba. David yagize ngo amubaze aho agiye, gusa mama Rosine aramwihorera kubera ko yumvaga muri ako kanya nta muntu ashaka kugirana nawe imishyikirano. Ibyo byose byarushagaho guhangayikisha David ndetse no kumubuza amahoro. Nyumva akadomo rwa. Mama Rosine ageze iwabo asanga mama we adahari, gusa yicaraho aramutegereza, abanaganira na se dore ko nawe babaga badaherukana. Se yari yisaziye cyane ku buryo atarakimenya ibipfa n'ibikira. Nyuma y'isaha n'igice umukecuru yaraje, asanga umukobwa we yaje kumusura, bahita basiga papa Rosine aho yotaga izuba. Bajya kwicara mu nzu, nuko mama Rosine atangira kuganyira inzira y'umusaraba umwana we ari kunyuramo, anamubwira ko atwite, gusa nyina amubwira ko amaze iminsi abizi. Mama Rosine yumvise ababaye ukuntu umwana yibivuze ahandi we atarabimenya, ariko ntiyabitindaho, ahubwo yibwirira nyina ko kiri kumushingura ari uko Rosine yanze kuvuga uwamuteye inda. Uwo mukecuru nubwo iyo nkuru yo gutwita yari yarayimenye kera, ariko ntabwo yari azi uwateye umwuzukuru w'inda. Mama Rosine yabajije nyina icyo yakora kugira ngo umwana we agire icyo amubwira, nuko nyina aramubwira ati, mwana wanjye reka guhatiriza umwuzukuru wanjye, wasanga igituma adatobora ngo avuge ari ubwo afite bw'igishobora kumubaho uramutse umenya uwamuteye inda. Wasanga atari kubikorera kurinda uwo muhemu, ahubwo afite ubwoba. Rero mugenze gake, ubanze wishyire mu mwanya we kandi umubabarire mbere y'uko unamenya imva n'imvano yo gutwara inda kwe. Nukomeza kumuhatiriza ushobora gutuma yiheba kurushaho, bityo tugahomba urukundo rwacu. Kandi nanjye ibyo bibaye waba unteye agahinda gakomeye. Mama Rosine yumvishe inama za nyina, yumva ko akwiye gutwara umwana we gake ndetse akazamubaza uwamuteye inda ariko atamuhatiriza. Uwo munsi Mama Rosine yaratashye ndetse agerageza kwikuramo umunabi yari afitiye umwana we kugira ngo nibaganira aze kumubwira ikiri ku mutima we. Uwo munsi Mama Rosine yasibye akazi yirirwa mu rugo akora imirimo itandukanye yakabaye iri gukorwa na Rosine, naho Rosine we aho yari ari mu cyumba nta mahoro yari afite. Yanyuzagamo agasohoka akitegereza umubyeyi we akongera agasubira mu cyumba, kuko yabaga afite isoni n'ipfunwe byo kwegera umubyeyi we.
mama we nawe yabaga yabuze aho ahera yongera kumuvugisha mu mvugo nziza itari bumutere ubwoba cyangwa ngo imwihebeshe. Yaje kujya ku cyumba cy'umukobwa we nuko aramubwira ati Rosine mwana wanjye waje tugafatanya imirimo. Humura akababaro kawe ndakumva kandi ntabwo turi bubivugeho. Rosie, ibyabaye byarabaye kandi biriya byari mu mugambi w'Imana. Ikindi nakubabariye kuko nyine dukwiye kwakira urwaje ahubwo tukiga kubyakira. Rosine yumvise mama we ari kuvugana nuko arasohoka, agifungura umuryango bagahuza amaso, ahita amuhobera nuko bajya mu mirimo ariko habura uvugisha undi. Muri uwo mwanya Rosine yumvise n'ubundi ibyo akomeza guhisha nyina azagera akabimenya, kandi burya ngo yishije umurozi akakumaraho urubyaro. Yabonye nakomeza guhishira David azabikorera undi nka we cyangwa se nawe akazongera akamukorera amahano. Rosine yafunze umwuka nuko abwira mama we ati mama ni David. Mama we yahise yikanga areba umwana we maze ahita yungamo ati igihe cyose wabaga udakunze kuba uhari David yitwazaga ko ndihira amashuri akanshuka ntera ubwoba ko ninjya amusuzugura azareka kuntangira amafaranga. Ibyo byarakuze ku buryo yaje kunsambanya bwa mbere ndetse n'ubwa kabiri ari nabwo yanteye inda. Mama yahise amera nk'ubakubise ikintu mu mutwe kuko yumvise ise rero arabanza aricara aratuza nuko arenje gutuza abwira na Rosine nabi ariko ivanze no kutamwizera ati ubundi se nubwo ntizeye ibyo uvuze si wowe nabonaga wishinza kuri David cyane, binabaye yaba ari wowe wabiteye ukaba nyirabayazana. Ibyo ntabwo byari kuba ngo ubure kubimbwira. Mama we yabaye nk'uwirengagiza ko yabyumvise gusa yabitekerezaho akumva birenze ukwemera kwe, ahitamo kuba byirengagije akomeza gukora imirimo n'umukobwa we. Ku mugoroba David yaratashye gusa atungurwa no kubona barebanaga nk'intare bishimanye arumirwa. Mama Rosine ntabwo yari yizeye ibyo umwana we yamubwiye, ahubwo yari yasabye Rosine ko icyo kiganiro batakongera no kukivugaho. Yari yakomeje kwishyiramo ko ibintu umwana we yamubwiye bidashoboka, mbese yabivuze nk'uburyo bwo kumuhisha. Iryo joro mama Rosine n'umugabo we bageze mu buriri nuko abwira David ariko asa nk'umugerageza ati byose nabimenye, Rosine yabimbwiye byose ko ari wowe. David yahise abyuka apfukama imbere y'igitanda ku ruhande umugore we aryamyeho, atangira kumusaba imbabazi amwinginga ndetse anamubwira ko nawe yicuza ibyo yakoze. Mama Rosine byaramurenze kuko yahise abona ko ibyo yabwiye ari byo, ahita asaba David ko yamuva mu maso atagikeneye kumubona mu buzima bwe. David yakomeje gusaba imbabazi mama Rosine gusa uko yabikoraga niko yongeraga uburakari bwe. Mama Rosine yahise atangira gutonganya umugabo amubaza impamvu yakora amahano arenze ukwemera nk'ayo, gusa David nawe akongera ijwi amusaba imbabazi kandi amubwira ko nawe ibyo yakoze bitamuha amahoro. Rosine aho yari yumvaga urusaku ruri kubera mu cyumba cy'umubyeyi we ariko akabura icyo yabikoraho, cyane ko yari yabibwiye nyina azi ingaruka biri butere. Mama Rosine yitegerezaga David akamubaza icyo yamuburanyaho kugira ngo ajye kwangiza ubuzima bw'umwana we, David akabura ikintu amusubiza. Mama Rosine yahise abwira David ko akwiye kwitegurira uruzamuzira kuko bitari bikwiye kurangirira aho ngaho. Gusa David yakomeje gusaba imbabazi no gusaba mama Rosine ko yacururuka, gusa mama Rosine we yumvaga no kurara mu buriri bumwe n'umugabo ufite umutima w'ubunyamaswa nk'uwo byamubangamiye. Yahise abyuka ajya kurara mu cyumba cy'abashyitsi, gusa David amukurikirayo ndetse nabo bakomeza kuhatonganira. Ijoro ryose ryabaye urusaku gusa. Bakomeje guharira kugeza mama Rosine avuze amagambo akomeye ati cyakoze David nkubwire ibi bintu niba ari byo koko urukundo rwose twakundanye urwibagirwe kuko ubuzima bwanjye nawe bugiye kuba urugamba. Gusa Rosine nawe ahari nubwo atanyumva amenye ko nubwo namwibyariye ninsanga ari uri mu makosa tutazigera twumvikana na rimwe. Rosine aho yari yarabyumvaga ahita yumva ko ibyo yanze kuva kera ari byo bigiye kuba. Yabonye ko umuryango we ugiye kongera ukabura amahoro, ariko kuri iyi nshuro akishinja ko abifitemo uruhare. Ibyo Rosine yanze kuva kera biranze birabaye. Umuryango utangiye gushwana kubera we. Ubu buzima se azabunyuramo amahoro? Nyina se azamwumva cyangwa azakomeza kumva ko bifitemo uruhare? Inshuti ze se zizageraho zimenye imyitwarire ye? Byose tuzabimenya muri season ya 5. Ntimuzacikwe. Icyo gice mumaze kumva
cyanditswe na Eric Niyonzima, kinononsorwa na Dominique Kubwayo, yasomwe na Jessica Manzi Mugeni ndetse na Samuel Dushimimana. Amajwi yafashwe kandi atunganywa na Izerimana Fiacre. Tubibutse ko mu gihe inkuru iramutse igucitse ushobora kujya kuri YouTube channel yacu yitwa Nyumva, hanyuma warangiza ugakora subscribe. Mwakoze kudutega amatwi. Nyumva _rw. Ntukicwe n'irungu.